Hinduke mana ni nyembabazi ariko haleluya mana ni urukundo wikwigishije byabwaje natabwa kumarira nako byakuvura gahita nubwa gahita ari kabi tabwira abantu gahita bigatinya ko akarati ukambara igitenge ukambara ishati agenda kadatinya guhagarara ku muryango w'urusengero uragenda kwinjira mu rusengero kakakurindira ku muryango waririmba kakavangwa ndirimba vubuze gutaje gahinda karagatsindwa kaguruma girumara gahinda akakiza niko koma rigikomere cyagahinda amateka ni mama amateka akomerekeje umuntu iyo yamukomerekeje aricara akicara yihengetse kandi abandi bataraza kavuga ati nibaza barampagurutse ayo ni amateka ahago kubikirana nibyo byatuma ukira igikomere cy'amateka gikomere cy'ibyaha byaha bigukura muri sosiyete byaha bikwita amazina witirirwa ibyo ukora iyo uri umunyamagambo bakwita umunyamagambo iyo ukora akora bakwita umubandi iyo uri umujura bakwita ikijura iyo uri umunzoga bakwita umusinzi iyo usambaga bakwita iki umusamba ibyo ukora witiranwa nabyo ubundi busobanuro bw'ijambo ryitwa gusambana murarizi fata gusambana kuri akajambo k'inyuguti ebyiri gahera kavugana ni akajambo kajya ku gikorwa kiri gukorwa n'abantu babiri kigahita kiba cy'umuntu umwe cy'umuntu umwe nako kigahita kiba cy'abantu babiri kugenda urumva ni umuntu umwe nushyiraho nabiraba kugendana kwicara nushyiraho nabirahita bakwicarana kuvuga kuvugana fata gusambana ukureho na harasigara gusambana bene ni igihugu kimaze gucoma kiri gusamba kigahura n'igikecuru kimaze kunywa umumanura jipo mu muringoti bose bagasambana ariko baba basambikana ni ikigabo kiri kugenda gikomanga ku ngo z'abapfakazi burya tuba turi kugenda gisamba murungu arakubwira ati ati ngeze we ngeze ngeze ikaze nimo ndaza ndetse akabarode nimo ndaza nene ndetse hariya mu imihanda y'inaha ntabwo nyiza urumva ari kuva i Kigali aguteguza ngo aje kukureba ni ihe nakuzaniye kuri Kigali aho yagiye gupaga asaba agakobwa urumva asamba guhura nawe mugahura muhuhukana nambutse mu gishanga cy'umuceri musange mu soko atereza mu soko atereza habaye ikigo urumva mutagiye guhuhuka mugahuhukana uvuga ngo mu izina rya Yesu none araza kugusambiraho nawe ukemera ugatsanga hari umurambo ugenda hagutera inda ejo ufite imyaka ingahe ngwino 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 yisire yisire mubahinzira mubahinzira tebuka tebuka muhinzira muhinzira yisire ntihagire usana undi buri muntu aze yitekerezaho kuvuga ngo njyana yiduhiye mu byaha ndashaka ko kirisita mbatu mani iguha umugisha yisire hagarara ahangaha gatewe na mwenge se Ooh.
babi